Wanjye muganga aramunsaba. Yagusabye musaza wawe? Eh, aramubwira tuzagize kwibariza abo mu rugo, sinjye utegeka. Ubwo nibwo ise yaje kubaza, nibwo bantanze baramumpa. Nibwo babatse inka, bazanye inka y'ikijuju yose inyana. Ya nyana niyo bahisemo. Indi rero nshyingiwe bahita bayisubiranayo. Ubwo mwahuye rimwe, mwongera guhura? Twahuye rimwe se ubwo agukorera nyine akabindi? Nabwo sinari nzi n'uwo ari we. Ubwo mwongeye guhura mubana? Cyane, nta bundi. Nta bundi, nta yandi makuru nakubwira. Ishwi. Naho iby'ubu baramara imyaka 5. Papa, baraherekeranya imisozi igahita indi igataha, ahubwo akanajya akarara bugacya ugacya agataha. agataha Ese akagaruka. Ubwo ni ibiki? Uzi uko bakita? Sinkazi. Ko wakoze wakora. None se mukecuru, aka kantu urakazi? Mhm. Ese kera mwakoreshaga telefone zimeze gute? Ntazo twagiraga. Ese uzi kuyikoresha? Awe. Ukandamo nyine. Ande gute? Fata gutya kandi uzamura n'amanura ureba n'amafoto. Ndabizi se? Uku nyine nawe. Simbizi. Kera se simwagaga muri serayi? Twaradodaga, ntitwigaga ibi. Zamura gutya usunika. Urabona Ko bitijyana. bigenagiye, ko bigenagiye. Birabyinagira. Eh, sunika. Ehe, ntireba. Sunika. Yego. Birabyina. Sunika, yego, unahagarika unakoreho urebe n'abantu, urebe abantu amazima. Ariko kera bacurangishaga iki? Ni imiduri, ni iningiri? Imbaza simbizi. Bacurangaga ibyo bacurangaga ba kera, ndabizi. Njye ndabizi, ubanza ko niyo ubirebera. Ndimo ndagira ngo Ibyo byabyinaga ukuyemo. Nawe byabyinaga. Rero turebe. Ahubwo barabyinaga kera baka kandi kera ntabwo bambaraga nk'ibi. Mwambaraga ibikanzu birebire cyangwa nta nubwo mwambaraga? Iyi ngutiya. Izi ngutiya. Y'umukara. Zabaga ari umukara gusa? Umukara wonyine n'umupira. Amaboko maremare cyangwa magufi? Tugufi. Tugeze nka hano. Eh, ikigutiya cy'igikara. Biravuze. Mbese uba ari ibya kera n'iby'ubu ubona bitandukaniye? Ibya kera. Ari iby'ubu n'ibya kera, ubona ibyiza ari ibihe? Ariko reka nkubwire, usibye ko iby'ubu ngubu bashyiramo aya mafoto bagahamiriza bakabyina ukabireba, bakaba bafite na za telefone. Ubundi hariho igiti, cya giti kikagendaho intuza, ariko bikajya mu butegetsi. Bagiye bashyiraho imikwege. Ibyo ubu nibyo byiza. Bashyiraho imikwege. Ariko Uyu bikagira muntu se uramuzi? Uyu ni mukecuru. Mukecuru. Hano wari ugiye he? Ni mukecuru. Wari ugiye? Ntabwo mbyibuka. Ese bariya abuzukuru bawe ni ba bandi bamuramira? Eh, Bose se? Babiri. Uriya wundi se? Bariya ni abigendera baba bahari. Baba baje kugusura. Eh, ni abigendera, ugasanga baravuga ngo ni ibihomora, Nabo ariko nyamara bikabihomora hakaba ikimfasha. Ibihomora ariko bikagufasha. Ari byiza ariko. Itifu araza ngo ariko njye ni iki urusha abandi kugira ngo aba bana baze bagusanga nta handi bajya? Ubarusha iki? Ufite ibanga wahisha abandi babyeyi? Ni igiki? Kandi abandi ntabwo babaye. Baraguhamagaye. Mfasha. Nta kantu mwanakurikiye. Yahanagura ubwanwa. Yahanagura ubwanwa n'umusatsi. Akaheze. Burya rero bagira gute? Yahanagura ubwanwa Ni twa tundi bahanaguza ubwanwa muri salo. Ariko Mana. Icyiciro kirimo kutubwira ibya kera ukuntu byabaga bimeze. Bya kera rero, nk'ubu kera umugore yajyaga konsa umwana, akazamura icyo kigutiya, akicaza umwana ku bibero byonyine arambije. Ikigutiya yagikuyeho. Yagikuyeho, akamwicara ku bibero. Niba anyaye, inkari ntizijya kuri icyo kigutiya, zikajya hasi. Umva ibya kera. Kugira ngo ikigutiya kitandura, akabura uko agifura. Mwafurishaga iki se? Amaganga. Niyo yafuraga? N'isabune, amaganga n'isabune. Ubwo se yararetaga nk'isabune? Yararetaga cyangwa bitareta ukavuguta, ukamesa nyine. Mwogaga iki se? Amazi. Nyine mu cyimba cy'isabune. Amazi yonyine. Yonyine yonyine? Yonyine se, ntuyakaraba ugapfipfinya imbyiro zikavaho. Mukisiga ikimuri. Usiga amavuta ariko ukitotobeka. Amavuta y'inka ukisiga. Ukayitotobeka. Neza. Aho ibyo ubu se? Ese kera ariyo ngo umukobwa wabuze umuranga yaheze mwa nyina. Cyane. Kera habagaho abaranga. Utaba ufite umuranga ukagenda rero bikagupfana. Wa mukobwa akaza ari ikigoryi, utamuzi ingeso, yaza akakunanira. Ariko ngo hari n'aho umukobwa yabaga atazi umugabo uzamushaka, cyangwa n'umugabo atazi umugore azashaka. Neza. Ukagenda ukagerayo. Mutaziranye, ukajya nubwo waba umuzi, aho mwaba muhuriye, ukamwihisha ntakubone. Nawe kandi yakukubita ijisho akakwihisha ntakubone. Bose babaga bihishana, bakazahura ari uko babashyingiye. Kandi ntibasabaga ngo birambaraye nk'ibi by'iki gihe. Yasabaga ibyumweru 2, ikindi bakajya mu rukiko, bagahita bamukingira. Kandi bajyanaga mu ngobyi bamuhetse. Bamuhetse nka kwa kundi bahekaga abarwayi. Bamushyira mu ngobyi, bakamuheka, bakamwinjiza mu nzu. Ubu se wagira ngo ni ingoma. Ingoma ni ingoma y'ubwami, ingoma. Ingoma y'iki? Kwa kundi habaga hariho abami nyine. Ni abami bangahe uzi bayoboye? Wowe abo uzi, harya abami buriya se bamaraga igihe ra? Hari Kigeli. Kigeli se ubu ngubu uko yatangiranye n'intambara. Yatangiranye n'intambara. Ahubwo wari mbere abami bangahe? Abaperezida. Nk'abanje hari kera simbamenya. Habanje nde? Rudahigwa niwe nzi. Niwe nzi. Rudahigwa avuyeho. Perezida Rudahigwa cyangwa ni umwami Rudahigwa? Ni umwami Rudahigwa. Yaba Mbonyumutwa. Niba ari Mbonyumutwa rero simbizi. Nawe ni umwami se cyangwa ni perezida? Perezida Kayibanda n'abandi n'abo bose. Na ba Habyarimana. Ba Habyarimana. Abo ngabo nibo nzi. Nawe Rudahigwa niwe nzi rero. Aho Kigeli se, Kigeli ko yagiyemo bagahita bamufatira hejuru bakamwirukankana, abazungu bakabarasa bakagenda. Ariko ngo na hariya ingoma hari umwami cyangwa ni? Abo ngabo bari bahari. Abami bari bahari. Bari bahari. Ariya ngoma ya Nyamiyaga. Ngoma ya Mugina. Ya Mugina. Ngoma ya Mugina. Ese ngoma ya Mugina habaye uwuhe mwami? Kera nyine ubwo hari Mugina. Hari umwami. Ntabwo kera hari mugina, Hari ni ingoma nyine. Ingoma nyine. Ni ingoma, ku mugina hari ukwaho. Umwami akaba wabaye ingoma se ninde? Umwami wabaye ingoma? Umwami. Umwami uko yabahabaye ntarahagera se, ntabwo nari mpazi, sinari nahagera, sinari mpazi. Wari utarashakayo? Ntarashakayo. Shwi shwi shwi. Usibye kumva babivuga. Ese mukecuru, buriya ni muzehe, nawe wari umuzi cyangwa wowe Nawe narinzi. Nawe narinzi. Barakurangiye nawe? Iwacu kavukire hari i Nyabitare. Nyabitare ubwo byari he? I Nyabutare ya Mushishiro na Buringa na Gitarama, niho hari iwacu. Tuza kwimukira ku Mayaga, turaza tuhafata isambu. Ndi kumwe na musaza wanjye muganga na mama na barumuna banjye, ducumbika ingoma kwa Buseruka. Mubyara wacu Kabugu aza kuhatuvana, muze njye kubereka aho mucumbika i Kabagonzo. Tujya gucumbikayo. Musaza wacu nibwo yafashe isambu yo mu Rugarama i Mago, none nkaba narayiburiye mu Nyatsi, ikaba yaragiye igiye. Yarangiye igiye. Uretse ko nananiwe kugenda kuyikurikirana. Ubwo nibwo mwamenyanye? Ubwo Baje inaha? twamenyanye rero, twahuriye ahantu ku mugezi, nagiye kuvoma, nari mfite akabindi, twavomaga ahantu h'akanogo. Akabindi Mwadahaga mu kanogo? Akabindi ndakuriza, ngeze hejuru ndababwira nti nimunkorere. Babumbaga icyondo, bajyaga bagiye guha umuganda umugabo witwaga Feliciyane, yari ari hakurya i Musave. Abandi bahungu baranga. Ngo nagukorere, ngo ugukorera arahari, ngo twebwe ntabwo twabishobora. Niba ngo ari wowe wankoreye akabindi, sinkibyibuka. Ubwo muba muramenyanye? Turamenyanye se, twaraganiriye. Awe. Byarangiriye aho se? Awe, ahubwo ngo yarababwiye abandi bahungu, ngo aravuga ngo kariya gakobwa nzagatwara, ngo nzakajyana. Ubwo rero nibwo yabazaga umusaza wanjye muganga, aramunsaba. Yagusabye musaza wawe? Eh, aramubwira tuzageza kwibariza abo mu rugo, sinjye utegeka. Ubwo nibwo ise yaje kubaza, nibwo bantanze baramumpa, nibwo babatse inka, bazanye inka y'ikijuju yose inyana, ya nyana niyo bahisemo. Indi rero nshyingiwe bahita bayisubiranayo. Ubwo mwahuye rimwe, mwongera guhura? Twahuye rimwe se, ubwo Agukorera nyine akabindi? Nabwo sinarinzi n'uwo ari we. Ubwo mwongeye guhura mubana? Cyane, nta bundi, nta bundi, nta yandi makuru nakubwira. Ishwi. Naho iby'ubu baramara imyaka 5. Baraherekeranya imisozi igahita indi igataha, ahubwo akanajya akarara bugacya ugacya agataha. Agataha akagaruka. Ese ubwo ni ibiki? Ubwo ni ugusaba, ni ubwoko. Reka. Kubanza Reka. kumva uko ameze. Nyuma numve. Ibyo ni ibintu koko. Ni ibibazo. Yewe, ni uko byari bimeze bya Ese kera nk'iyo mwakoraga urugendo? Twagiye gusezeranira mu Gacurabwenge.